Ntabwo ngewe imiririmbe yiwe nge ntabwo ikofora kabisa. Reka nge imiririmbe yanjye, ntabwo ndi umufana wawe, sinkunda ukuntu uririmba, uririmba nabi. Ku giti cyanjye sinakumva indirimbo zawe n'amasegonda 2. Ni ukuri ko Imana yago, wallahi billahi, nibwo naba ngiye gupfa bakambwira ngo indirimbo ya Yago ntiri bunyize, ntiri butume nkira iyo ndwara, ntabwo mureke nigendere kwa Nyagasani. Uyu nguyu yitwa Pacson, n'abandi bashobora kuba bavayo bakaza bakavuga ibintu runaka ku muziki wanjye. Uyu mupapa ngenda mwubaha kubera ko ari ni umwe muri music icon, by'umwihariko mu gisata cya hip hop. Pacson njyewe muzi mu myaka nyine ishize, kandi muzi ari umuhanzi mwiza cyane, umuraperi mwiza cyane, umuraperi wahuzaga abahanzi benshi bagakora indirimbo z'amahiti. Ariko ashobora kuba wenda ibiharimo bitameze neza, noneho n'iryo tangazamakuru ryacu ribogamira nyine ahantu harimo kurunduka cyangwa ahantu habi buri gihe, bakamutunga kamera bakanamu. Ariko ngewe Pacson ndamwubaha, kandi n'ubu ngubu rwose ntabwo namwubahuka.